Meza ya bose mu isi usanga hateguwe urusenda, ndetse no mu mirima ya benshi, cyane cyane mu turima tw'ibikoni hano mu Rwanda n'ahandi hose mu isi, usanga bibanda cyane no guhinga igihingwa cy'urusenda. Hano ku Isoko Yeza twabateguriye akamaro k'urusenda ku buzima bwa muntu, birimo kuba rwamurinda kurwara kanseri. Kurikirana hano wumve byinshi ku bijyanye n'urusenda, uhawe ikaze. Dore akamaro k'urusenda ku buzima bwa muntu utari uzi, karimo kuba rwakurinda kurwara indwara zitandukanye, harimo n'izikomeye nka kanseri. Umumaro wa mbere w'urusenda: urusenda rurinda abantu kurwara kanseri. Urusenda rubamo ibyitwa carotenoïdes, flavonoïdes, acide phénolique na acide ascorbique, bigabanya ibyago byo kwirema kw'ibibyimba mu mubiri. Capsaïcine ituma habaho gupfa kwa serire zongera ibyago byo kurwara kanseri. Izo serire ziba mu rwagashya, ibihaha, mu dusabo tw'intanga no mu mihogo. Rero urusenda rurinda abantu barurya kurwara kanseri. Ku meza yawe rero ntihakabureho urusenda. Ikindi kintu cya kabiri nk'umumaro, rwongera ubudahangarwa bw'umubiri. Kurya urusenda bisukura inzira z'ubuhumekero mu mazuru no mu bihaha, bikanarinda ibice bimwe na bimwe kwangirika, ku buryo rugufasha umubiri wawe kuba uhagaze neza, ufite ubudahangarwa. Cyane cyane abantu bakunze kururya usanga bagira ubuhumekero bwiza, kubera ko iyo baruriye usanga benshi bitsamura, ibihaha byabo nabyo bigahumeka, ndetse ugasanga birimo birinda umubiri kuba wagera ku rwego rwo kwangirika. Ikindi kintu cya gatatu, urusenda rufasha mu itembera neza ry'amaraso mu mubiri. Urusenda rugabanya cholesterol mu mubiri, bigatuma amaraso atiremamo utubumbe, rugabanya kandi ibyago byo kuvira imbere mu mubiri. Ikindi kintu cya kane, urusenda rugabanya umubyibuho ukabije. Umubyibuho ukabije, abahanga mu by'ubuzima bavuga ko wongera ibyago byo kurwara indwara zitandukanye, cyane cyane indwara zitandura nk'umutima, diyabete, umuvuduko ukabije w'amaraso na kanseri. Nubwo izi ndwara ziri mu zihangayikishije benshi muri iyi minsi ku isi, kimwe mu bisubizo byo kuzirinda ni ukurya urusenda. Abahanga mu by'imirire bavuga ko iyo wongereye urusenda mu biryo, rugabanyamo ibinyabutabire bitera kubyibuha, ibinure. Urusenda ntabwo rugabanya ibinure mu biryo gusa, ahubwo runagabanya isukari mu mubiri, kuko rwongera ibyitwa insuline bishinzwe kugabanya isukari igihe yabaye nyinshi mu mubiri. Urusenda rwongera insuline mu mubiri igihe umuntu ariye urufite ingano ya capsaïcine iri hagati ya 0.01 na 0.02 buri munsi kugera cy'ibyumweru 6. Rero mukwiriye kurya urusenda rwinshi kugira ngo rugire ibintu byinshi rukora ku buzima bwanyu.